umugabo wakundaga Imana Rurema akumvira ndetse akitondera amateka n'amategeko y'Imana isumba byose. Yagiraga ukwizera kwishi cyane, yari ashikamye ku Mana ya Isirayeli, umuremyi w'isi n'ijuru. Ni kenshi cyane yagambaniwe azira ukwemera no gusenga Imana ihoraho. Umwe mu bahanuzi babayeho mbere y'ivuka rya Yesu Kristu, umwe rukumbi mu bahanuzi, abapfumu n'abakonikoni, umunyabwenge yari initi. Uyu yigeze kurotorera umwami inzozi yaraye arose n'ushaka umwita initi. Inshuti ze nazo magara bari bahuje ukwemera, nazo zirohwa mu itanura ryaka umuriro, nawe ubwe ajugunywa mu rwobo rw'intare. Umwanzi ntabwo atagize ngo agenze ubuzima bwe. Uwiteka ni umucamanza wanjye. Ni igisobanuro cy'izina Danieli. Danieli yari Umuyahudi. Yavukaga mu muryango wishoboye ahagana mu mwaka wa 625 mbere y'ivuka rya Yesu Kristo. Hari ku ngoma y'umwami Yowasi mu mwaka wa 666. Nk'uko abo muri icyo gihe babaraga basubira inyuma, nibwo n'ubundi abana bose b'abahungu bajyanwaga bunyago, bajyanaga abana b'abasore bari ipfura b'Abayahudi. Hari ku ngoma y'umwami Nebukadinazari, aba bana b'abasore bajyanwaga ikambere ibwami, bagatozwa imirimo igiye itandukanye nko kubaha, bakagandukira ndetse bagakorera umwami wabo. Danieli yari icyitegererezo mu bandi bana, umusore wari ushinguye kandi akagira igikundiro. Yagiraga ubwitonzi bwinshi, akaba n'intyoza mu kuvuga, umusore wari ufite ubwenge buri hejuru kurusha bagenzi be. Danieli hamwe n'abandi bana bose b'abasore bari barajyanywe bunyago i Babuloni bahamaze imyaka 3, bigaga ururimi rw'Abakarudaya n'ubuhanga bwo mu byanditswe byabo. Gusa Danieli na bagenzi be 3 aribo Ananiya, Mishayeli na Azariya barushije abandi biganaga. Rimwe umwami Nebukadinazari yategetse umutware w'inkone ze witwaga Ashipenazi kuzana aba bana b'abasore bamwe bo mu Bisirayeli bo mu miryango w'umwami n'abipfura bandi batagiraga inenge b'abanyaburanga kandi b'abahanga mu by'ubwenge bwose, kugira ngo abigishe ubwenge bw'Abakarudaya n'ururimi rwabo. Umwami abategekera igaburo rivuye ku byo kurya bye hamwe na vino umwami yanywagaho, bakabarira imyaka 3. Danieli wagiraga ubwenge no gushishuza akubaha Uwiteka. Uyu Danieli yaje gukundwa n'umutware w'inkone wari wahawe inshingano zo kwita kuri abo bana. Yishimiye bidasubirwaho Danieli wari waragambiriye mu mutima w'akirahira ko atazigera arya ku byo kurya no kunywa kuri vino by'umwami. Danieli hamwe na bagenzi be aribo Hananiya, Mishayeli na Azariya basabye ndetse binginga umutware w'inkone yuko babaha ibyo kurya bitandukanye n'iby'abandi baryaga, dore ko basabye ibishyimbo ubundi bakarenzaho amazi mu gihe bagenzi babo baryaga indyo yuzuye y'ibwami. Nyamara Danieli na bagenzi be nubwo baryaga batyo barushaga abandi toto no gushisha mu maso no ku mubiri. Aba uko ari Danieli, Hananiya, Mishayeli na Azariya Imana ibaha kujijuka no kuba abahanga, gusa Danieli akabarusha ubwenge bwo kumenya ibyerekanwa byose, iyerekwa no gusobanura inzozi. Umunsi umwe umwami w'i Babuloni Nebukadinazari yarose inzozi abora kugoheka ijoro ryose, urinda bumukeraho mu gitondo atumizaho abakonikoni, abapfumu, Abakarudaya n'abashitsi bose ngo baze bamubwire ibyo yaraye arose iryo joro kuko atabyibukaga. Abo banyabwenge bose bateranira ibwami bitabye umwami. Umwami arababwira ati, narose inzozi, umutima wanjye uhagarikwa no gushaka kuzimenya. Abakarudaya basaba umwami yuko yabasobanurira izo nzozi, nabo bakamubwira icyo zisobanura. Umwami ababwira yuko yazibagiwe, yongeraho yuko bagomba kuzimubwira bakazimusobanurira, bitabaye ibyo bagatemagurwa n'ingo zabo nazo zigahinduka umuyonga. Bidatinze abapfumu bararagura babiri byuya biranga, abakonikoni bakora amaji zose zishoboka biranga, Abakarudaya nabo bibabera bityo biba iby'ipfabusa, abashitsi barashitura barongera barakurura nabo biranga bibi by'ubusa. Ku mwami uvuga ijambo rigakomera, nta gisibya bagombaga kwicwa bose nk'uko umwami yari yabitegetse.
itegeko rikwira igihugu hose yuko umuntu wese wiyitaga cyangwa akaba umuhanuzi, umupfumu, umukonikoni, umushitsi, umukarudaya, umunyabwenge aho ariho hose yagombaga kwicwa, kuko nta muntu n'umwe wabashije kurondorera akanasobanura inzozi umwami yaraye arose. Babuloni yose icura umuborogo, abagombaga kwicwa ndetse n'imiryango yabo bakabakusanyiriza hamwe ngo bicirwe rimwe ku karubanda. Uko bagendaga bafata abantu baje kugera ku Muyahudi Danieli, umuhanuzi w'Imana ihoraho usa naho atarazi bijya mbere, bamugezeho batangira kumuboha amaboko, ari nako izo ngabo zimubwira yuko bagiye kwica abahanuzi abanyabwenge bose. Ingoma ijya ku nama ngo abanyabwenge bose bicwe. Bajya gushaka na bagenzi ba Danieli, nabo barabazana. Danieli ashira amanga ababaza ibijya mbere, nabo baramukundira bamutekerereza uko ibintu bimeze. Abyumvise n'icyizere cyinshi cyane, ahera ko asanga umwami amusaba umunsi azamumenyesherezaho ibyo yarose n'icyo bisobanura. Iryo joro Danieli ari mu nzu ye we na bagenzi be uko ari batatu. Imana ihishurira Danieli inzozi z'umwami uko ari bane basenga Imana yo mu ijuru Yehova ngo ibagirire imbabazi, bahishurire ibyo bihishwe kugira ngo batarimburanwa n'abanyabwenge bandi b'i Babuloni. Mu gicuku cya nijoro ibyo byahishwe bihishurirwa Danieli mu nzozi yarose nijoro, aboneraho no guhimbaza no gushima Imana ya basokuruza iyo yamuhaye ubwenge n'ubushobozi inamusobanurira ibyo yayisabye. Bukeye Danieli ajya kwa Ariyoki wari wategetswe n'umwami kurimbura abanyabwenge b'i Babuloni, amubuza yuko atagomba kwica abanyabwenge ahubwo yamushyikiriza umwami Nebukadinezari akamuhishurira iby'inzozi ze. Umwami Nebukadinezari wiringiraga imbaraga z'abakonikoni ndetse n'abapfumu, yaramyaga ndetse akanasenga imana z'ibishushanyo ibigirwamana Bali. Akibona Danieli wari wuzuye imbaraga z'umwuka wera, yabanje kumunegura no kumushidikanyaho yuko nacyo yari bubashe kubyananiye abapfumu n'abakonikoni n'abanyabwenge bose b'i Babuloni. Danieli we yari kubishozwa n'iki? Umva uko Danieli yamusubije. Yagize ati, ibyo bihishwe umwami yasobanuzaga nta banyabwenge babasha kubimenyesha umwami cyangwa abapfumu, abakonikoni cyangwa abacuni, ariko mu ijuru hariho Imana ihishura ibihishwe, kandi niyo yeretse umwami Nebukadinezari bizaba mu bihe bizaza. Bidatinze Danieli amurondorera ndetse anasobanura iby'inzozozi yari yarayarose. Wabisanga mu gitabo cya Danieli igice cya kabiri umurongo wa 31 kugera ku murongo wa 45. Umwami Nebukadinezari ahera ko yikubita hasi yubamye imbere y'umugaragu we Danieli, atangira kumuramya. Umwami ategeka ko bamutambira ibitambo bakamwosereza imibavu. Uyu mwami Nebukadinezari niyemeraga yuko habaho Imana iruta izindi ituye hejuru mu ijuru, ivuga bigasohora, yategeka bigakomera. Yaje kuyizera ate? Rimwe umunsi umwe umwami Nebukadinezari wakundaga Imana ye cyangwa imana z'ibishushanyo, yaje gukora igitangaza yiremera Imana ye iri mu gishushanyo cy'izahabu. Umutwe w'icyo gishushanyo cyangwa Imana ye wari ubumbye mu izahabu, naho igituza ari silver, mu nda yacyo ari bronze. Iki gishushanyo cyari kirekire mu buhagarike no mu mubyimba, cyasobaga amazu maremare n'inyubako zimwe na zimwe zo muri icyo gihe. Icyo gishushanyo muri icyo gihe bakibumbiye bagihagarika mu kibaya cya Dura mu gihugu cya Babuloni. Iyi niyo yari Imana nshya umwana w'umuntu abumbye, bityo umwami Nebukadinezari akoresha ibirori byo kumurika Imana y'Ababuloni. Ateranya abantu baturutse impande zose bari baje barimbanije muri uwo muhango. Akarubanda karakubise karuzura, urujya n'uruza rw'abantu, rubanda ruciriritse, abatware b'intebe n'ibisonga byabo, abacamanza n'abanyamategeko, abanyabigega n'abajyanama, bose baza kweza icyo gishushanyo. Iyi niyo yari Imana nshya umwana w'umuntu abumbye, gusa bo bakitaga Imana.